Umukino urarangiye bitego bine rusange bigaragara ko umukino hawugombutsemo bitego byinshi ni umukino nyango wa kabiri mukiye abahungu murababona muke uko umukino wagenze utandukanye n'uwo baheruka gukina ubu ngubu bazamura urwego kurusha uko twakinnye match ya Gorilla nibuze iminsi ibiri twayitubonyemo gukoreshamo imyitozo n'ubundi twagiye tugerageza gutera mu izamu ariko twakoresheje imyitozo yo gutera mu izamu n'umusaruro tubonye kuri match yacu ariko umunsi ku wundi turimo kugerageza gukora kuko ibyumweru bibiri turi kumwe abantu ntabwo bari bamenyerana nabo turabashima uburyo bitanze muri rusange mukurikije icyo mwashaka kureba kuri uyu mukino uyu munsi ni kimwe mwashaka kureba byose uko umukino urangiye n'undi mu myitozo nk'iyi ngiyi abatoza hari objectif baba bashaka kureba ku bakinnyi ikintu cya mbere yari pressing uburyo bwo kwaka baro ni uburyo bwo gukina no gushaka ibitego nibyo twari twababwiye tumaze iminsi ko cababwira nicyo kintu twari turimo kora kuri uyu mukino kandi biciyemo ko wadutsinze ibitego bine abarundo ko narimo kugenda babyumva umunsi ku wundi ariko ni ibitego bine bije mu gice cya kabiri mu gice cya mbere bisa naho byananiranye ngo muri icyo gice hari habuze iki bimeze ni ukutayumva bimeze bite urabona ko ari abantu bari bakinnye match ya Gorilla hari ababanje abandi bakinnyi bashasha kuri match ya Alpha turimo kugenda tureba abakinnyi bose kugira ngo turebe tuzajye kugera mu munsi wa shampiyona n'abari bameze neza bwari uburyo bwo kureba ikipe itarakinnye kuri match y'ejo ubundi twakinnye ariko ubu ngubu bose twabarebye turareba ingufu zabo uko zingana kandi turacyakomeza gukora ubu imbere aha ngaha muteganya ko wenda mushobora gukina indi mikino ya gicuti ingahe ryari gahunda yavuga aho wenda ijyanye n'umukino wa gicuti niba hari icyo mutoza mukuru ubundi umutoza mukuru gahunda yari afite yari imikino itanu tumaze gukina imikino ibiri dusigaje indi mikino itatu umutoza tubwire ku ikarita y'umutuku yeretswe Vensa mu minota ya nyuma ni icyo cy'uko atari yagira andi lance cyangwa ku giti cy'inyuma yabonye gute nta kibazo kirimo ko Vince uburyo yatatse n'ingufu yari yabonye karito ya mbere nta kibazo kibonamo gikomeye cyane urakoze ko nakoze kocha coach ekipe yawe mukinnye n'ikipe ya Kiyovu Sport mutsinzwe ibitego bine ariko muri rusange wowe nk'umutoza byose hari ikintu wishimiye nubwo mutsinzwe ariko hari amasomo mukuyemo niki wavuga merci muri njyewe nk'umutoza iyi match ya Kiyovu nayisabye kuri 45 minutes gusa muri njyewe abana banjye nababwiye ati turebwe match tuyikina 45 minutes dushoboye kugira bloc yacu bloc defensif muri 45 minutes tukarangiza match na Kiyovu 0-0 ni victoire kuri njyewe kuko mfite match Eritrea na Rutsiro mfite match na Rutsiro ndeba uko n'urutsiro ikina mfite match zibiri za Mikali no munsi nakinye na Kiyovu nagerageza kureba bloc defensif ejo kuri match ya Rayon Sport nzakugurura ndebe bloc offensif then lendi mite fata ya bloc offensif narebye na bloc defensif ndabicange mite ndeba rero ni gikina kicyakurikiza kugira ngo le 13 ishobore kuronka 3 points nakoze cyane merci